urugi rugiye gukingwa, urugi rugiye gukingwa, uziro truva utaka udafite utakira, uziro truva urugi rwakinzwe uri gusaba imbabazi ariko nta uziguha. Iki ni cyo gihe cyawe cyo kugira ngo winjire kuko urugi rurimo rurikinga rw'ikingura. Igihe kirageze kugira ngo urugi rw'ikinge, kandi mu kwikinga ntuzongera gukingurwa, nawe uzongera guhabwa uburenganzira bwo kuvuga ubutumwa. Igihe kirageze cyo kugira ngo ubutumwa buhagarikwe, ababwumvishe binjizwe mu mudendezo mwiza w'abana b'Imana, bahabwa ubugingo buhoraho. Itorero kugeza aka kanya riri hagati y'ibyumweru 39 ndetse n'icyumweru cyuzuza 70. Itorero ririmo aho hagati, navuga ngo ni mutwugarizo, aho ngaho niho riri kwezwa n'igihe Imana yatanze, ariko tutazi igihe kizarangirira, kuko kurangira kwacyo niko gutangira gusohora k'ubuhanuzi bwa kiriya cyumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7. Kiriya cyumweru kimwe rero marayika Gabriyeli agisobanurira Danyeli yakigabanijemo ibyiciro bibiri, ari nabyo tugiye kwinjiramo tugaruka tubereka buri cyiciro cyose ibizagikorwamo. Reka twongere tuguhe ikaze nshuti yacu mwene data, wowe ukurikirana ubutumwa bwiza tukugezaho buri munsi. Mbere ya byose turagushimira kuko ufata umwanya wawe ugafata igihe cyawe wumva ubutumwa bwiza tukugezaho. Burya rero uba unigirira neza kuko inyungu ni izacu twese kukumva ubutumwa bwiza. Reka dusuhuze abaturanyi bacu bari mu gihugu cy'u Burundi. Imana ikomeze kubana na buri wese, wowe ufata umwanya ukumva ubutumwa bwiza tukugezaho. Imana ibahe umugisha cyane. Hanyuma dusuhuje abagande, abantu bari Bugande, diaspora mwese mwumva ubutumwa bwiza abanyarwanda muri yo, Imana ibahe umugisha. Dusuhuje abari muri Kenya, turasuhuza abari Mozambique, Zambia, abari Malawi, Zimbabwe, mwese Imana ibahe umugisha cyane. Turasuhuza abari Cameroon, nabari South Africa, mwese Imana ibamugisha kuko mufata umwanya mu kumva ubutumwa bwiza tubagezaho. Twakwambuka tuvuye ku mugabane wacu wa Afrika tugiye ku mugabane w'Uburayi, hari inshuti zacu zikurikirana abari Belgique, abari Norway, abari Sweden, abari muri Swiss. Imana ikomeze kubuzuza imbaraga no kubuza ubuntu bwayo abari muri Ireland, abari muri United Kingdom mu Bwongereza. Imana ikomeze kubitaho rwose, turababona mujya mudukurikirana. Hanyuma turasuhuza abandi bari ku mugabane wa Amerika, abari muri Amerika Imana ibahe umugisha mwebwe mudukurikira, abari muri Canada turabasabira umugisha mwinshi cyane kugira ngo Imana yite kandi ishyigikire ubutumwa bwiza tubagezaho, ugire icyo buhindura mu ruhande rw'umwuka ndetse no mu ruhande rw'umubiri. Hanyuma twihuse abari muri Australia, Imana ibahe umugisha mudukurikirana. Tugaruka ku mugabane wa Aziya, abari mu Bushinwa, Imana ibahe umugisha cyane, abari muri Korea y'Epfo. Amavuta y'Imana akomeze kubabaho, n'uburinzi bw'Imana, imbaraga z'Imana zikomeze kuba kuri buri wese. Tugarutse mu kiganiro igihe cyanjye, aho twiga ku byumweru 70. Uyu munsi rero tugeze ku cyumweru cya nyuma cyuzuza 70. Twaganiriye bwa mbere ibyumweru 7 duhanye imyaka 49, tubona ko bubakaga urusengero ndetse hazamo no gusana inkike kwa Nehemiya waje ku mwaka 49, aribwo umuhanuzi Malaki yahanuraga avuga integuza ije kubanjiriza Yesu. Ndetse arangije guhanura haca imyaka igeze muri 400. Hanyuma iyo myaka 400 ku mwaka 401 nibwo marayika Gabriyeli yamanutse kuvugana na n'umutambyi Zekariya. Marayika baranyarutse agiye no kwa kumwari Mariya, nawe amubwira ko ahiriwe ku Mana, agiye gusama inda, kumbe inama mu ijuru yari irangiye, byanzuwe neza ko umwana w'umuntu, ikiremwa muntu kibonye
igihe kigeze kugira ngo Imana yongere kwiyunga n'umuntu binyuze mu gitambo gikomeye cy'amaraso ya Yesu Kristo we nk'umutambyi mukuru. Hanyuma rero ikico cya kabiri twabonye ko ari cyo bakomeje gukora mu bya bintu bigeze kuri bitandatu, gutema amashyamba mu murwa cyangwa se muri Israheli, mu gihugu cyose cya Israheli. Kurumva harashize imyaka 70 cyane rekana ivugira mu rugo wabo babagamo kuko ari urimo amashyamba menshi. Kindi twabonye ko bari barimo gukora kubaka amazu babamo, bubakaga amazu babamo. Cya gatatu ni imihanda, cya kane ni amayira, amayira batwita ngo ni amabarabara, iriya mihanda mitoya tari imihanda minini. Ikindi nuko bacaga impavu ku mazu yabo. Icya gatandatu ni amaterasi y'indinganire cyangwa se imiringoti, ari nayo mirwanyasuri bashyiraga mu mirima kugira ngo isuri idatwara ubutaka mu mirima cyangwa igatwara imyaka n'ibindi byinshi. Bakomeje kugenda bakora kugeza Mesiya avutse asanga bigikorwa. Gabriel yabwiye Danieli ko bizakorwa mu bihe biruhije. Hanyuma tugarutse rero muri cya cyumweru cya nyuma. Nukuvuga ngo ibyumweru 7 birangiye hakurikiye ibyumweru 32. 32 babitanya kuri 39. Noneho ikimwe cya 70 ni iki byagomba kubamo? Reka tubanze dusenge kugira ngo twumve neza icyo Imana ivugana natwe. Nyakubahwa mubyeyi dukunda, Data twese mwiza, wowe waduhamagaye badutoranije kugira ngo twamamaze, tubwire abatakuzi, tubwire n'abadasobanukiwe byinshi mu ijambo ryawe, ndetse dufatanye na bene Data bose badukurikira kwagura ubwami bw'Imana. Turakwinginze ngo inubane natwe, kandi ijambo ryawe rigire icyo rikora ku buzima bwacu, kandi umwuka w'Imana aze adusobanure byinshi mu byo tutumvaga turushaho kubisobanukirwa. Turi muri buno buhanuzi wahaye mugaragu wawe Danieli, aribwo buri gusohoramo ibintu byinshi muri iyi minsi abantu benshi batazi. Tukurarikiye kubana natwe, tukurarikiye kugira ngo ijambo ryawe rigire neza buri wese utwumvishe, kandi rimukize mu ruhande rw'ubugingo, mu ruhande rw'umwuka, ndetse rigire no ku mubiri, rivaneho imbaraga zose zimurwanya, ku ijambo ryawe niryo ritegeka ibintu byose, rivaneho ibintu byose murwanya, imbaraga zose zimurwanye zimuhunge mu izina rya Yesu. Kandi uyu muntu dukurikiranye adakijijwe uyu mwanya akwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Turagushimiye rero mwakomeze kubana natwe, tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turagarutse rero ku byumweru 70, ariko tugiye kuvuga icyumweru kimwe. Hanyuma rero twabonye ko ibyumweru 39 birangiye hagomba kurya icyumweru cyuzuza 70. Ni ukuvuga ngo nyuma y'ibyumweru 39 hagomba kubaho icyumweru cya 70. Uti rero ni ibiki byagombaga gusohora muri iki cyumweru cya 70? Ese ubundi iki cyumweru cyuzuza ibyumweru 70 cyaba cyarabayeho cyangwa se nikirabaho? Tugiye kugaragaza bimwe mu bintu byagombaga gusohora muri iki cyumweru cyuzuza ibyumweru 70. Hanyuma turasanga bitari byaba. Niba bitaraba rero bivuge ngo nacyo ntikiratangira. None se ubwo niba kitaratangira, ubwo muri iki gihe haba harimo gutambuka, iki niki cyaba kirimo kirabaho? Twabonye ko ibi byumweru 32 bihwanye n'imyaka 434. Yesu yamaze imyaka 33 ku isi. Ubwo bivuge ngo muri iki cyiciro cya kabiri cy'ibyumweru 32 gihwanye n'imyaka 434, ubwo tugiye kureba igihe Yesu yaba yaravukiyemo, yaba yaravutse iki cyiciro cy'imyaka kimaze kugera ku myaka 401. Hanyuma Yesu aravuka amara imyaka 33 ku isi, hanyuma arapfa. Bivuye ngo bwa buhanuzi bw'ibyumweru 32 bwari burangizanyije no gupfa kwa Mesiya. Hanyuma rero ntabwo tuvanyemo na cya cyiciro cy'ibyumweru 7 cya mbere marayika Gabriel yabwiye Danieli ko bagomba kubaka mu rusengero, nacyo turagiteranya kuri ibi byumweru 32. Ibi byumweru 39 wateranya imyaka ugasanga ni imyaka 483. Ni ukuvuga ngo Yesu yavutse hashize imyaka 450 ubuhanuzi butangiye gusohora, cyangwa se yavutse hashize imyaka 450 uhereye igihe ibi byumweru byatangiye kubarwa n'ubuhanuzi bwabyo butangiye gusohora.
amara imyaka 33 ku isi washyira kuri ya myaka 150 igahwana n'imyaka 483 hagasigara cyacumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7 wayiteranya kuri iyo ngiyo bikaba imyaka 490 n'ukuvuga ngo ibyumweru 32 bishize hakurikiyeho igiye cyitore iki giye cyitorero akaba ari igihe kirimo twugarizo ndashaka kumanza kuba gatoya kubirebana n'iki cyumweru ibyaguma kugikorwamo n'ukuvuga ngo iki cyumweru cyanyuma cy'imyaka 7 batubwiye muri Daniel 9 umurongo wa 27 ko hari ibyaguma kugikorwamo uti ni ibiki rero Maraika Gabriel agisobanurira Daniel yakigabanyijemo nacyo ibyiciro bibiri yerekanye imyaka 3 n'igice ibizakorwamo yongera kwerekana ikiciro cya kabiri kindi imyaka 3 n'igice ibizakorwamo umva kuntu havuga umurongo wa 27 haratubwira ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe nikigera hagati ubwo niba bavuze ngo nikigera hagati nuko bashatse kwerekana ko ubwo nikico cya mbere cy'imyaka 3 n'igice izabirangi ngo nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo hanyuma ubwo ikico cya kabiri kindi myaka 3 n'igice yese agaragaza ibizagomba gukorwamo cyangwa ibizakorwamo yese agaragaza ko hari umurimbuzi uzaza kwibaba ry'ibizira maze kugeza ku meruka yategetswe ngo ibyago bikazasandazwa kuri uwo murimbuzi iki cyumweru kimwe hari ibintu bigeze nko muri bitandatu bizagikorwamo cyangwa byagomba kugikorwamo ariko bitarakorwa ariko byanga byakunda bizakorwa ubuhanuzi butwereka ko iki cyumweru cyari cyo kwimama ingoma kwa Mesiya no kuvuga ngo Yesu yarangizanyije n'ibyumweru 32 hanyuma kurangizanya nabyo ni ugupfa kwe icyumweru cya nyuma nicyo yagomba kuba azutse akima ingoma muri Isiraheli ni nayo mpamvu usomye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa iki cya mbere murongo wa gatandatu abigishwa be barabimubajije aha yari arimo kuzamukana nabo umusozi wa Elayono agiye gusubira mu ijuru abicaza ku musozi wa Elayono kuko uyu musozi bari basanzwe bazi ko Yesu akunda kububaho cyane dore kandi n'umusozi uri mu burasirazuba bwa Yerusalemu ariko uyu musozi akaba ari wo musozi muremure uri hariya mu murwa wa Yerusalemu ku buryo umuntu wese uri hejuru abareba mu murwa wa Yerusalemu neza rero kuko ni umusozi Yesu yakundaga gusengeraho cyane yewe ni nawo musozi yazamukiyeho ni nawo musozi azagarukiraho uyu musozi wa Elayono nzawubabwira turimo kwiga ku ngingo ya gatanu irebana ni ntambara hari Magedoni ni umusozi w'amateka kuri Yesu kandi ni n'umusozi w'amateka ku itorero Yesu rero yawubicaje ngo ari kubaganiriza abaha amagambo ya nyuma arimo kubaha mbega yabahaga amakuru yose nuko bagiye kwitwara mu isi n'uburyo bagomba guhaguruka bakavuga ubutumwa bwiza none baramubajije kuri uwo murongo wa gatandatu w'igice cya mbere cy'ibyakozwe n'intumwa baramubaza ngo mbese mwa iki nicyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli umurongo wa 7 aratubwira ngo Yesu arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe datagennye ni ubutware bwe wenyine umurongo wa 8 ho Yesu ababwira ngo ikigiye gukurikiraho ariko ntibacyitayeho ariko Yesu aje kwereka ko boba uko bari bazi ubuhanuzi nk'uko Daniel yari yarabuhawe yuko Mesiya azapfa arangizanyije na bera by'umweru akazuka agahita y'ingoma mu Bisirayeli akabakiza ingoma y'igitugu y'abanyamahanga y'ibihugu bya byarabatesheje umutwe cyane nk'ubwami bw'abaroma nibwo bwari buyobowe icyo gihe bumvaga byanga byakunda aricyo kintu agiye guhita akora Yesu rero arababwira ati ubuhanuzi mwarabwiza ariko ntimwabwumvishe neza hari agahe k'imbabazi hari igihe Imana ihaye n'abanyamahanga ngo nabo binjizwe mu muryango w'abana b'Imana binjizwa mu itorero rya Kristo arababwira ngo nimwumve iki kigiye kubahubwo icyo akora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzagaba kumpamya uhereye i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi uvuga ngo ahangaha Yesu asabereka ko ahubwo bitegura bagiye guhaguruka
bakajyana ubutumwa bwiza no mu banyamahanga, nabo bakinjizwa mu muryango w'abana b'Imana, nabo bakizera kugira ngo batazarimburanwa n'abadayimoni na Satani. Noneho ibi rero babibajije bashingiye kuri buri buhanuzi bw'ibyumweru 70. Mbese mwana, iki ni cyo gihe ko tubizi neza ko ari ko ubuhanuzi buvuga, yaba ari cyo gihe wenda kugarura mu bwami mu Isiraeli. Urumva yari cyaye ku musozi wa Elayono, wa musozi ku buryo ubureba mu rwa wose, kandi bari babize ko Yesu amaze kuzuka, bumva ko azokanye ububasha, azokanye ubushobozi, nta muntu n'umwe ushobora kumushobora. Bari bamaze iminsi bamubona aca no mu bikuta, baba bari mu nzu bakabona cye mu bikuta, bageze amakabwira ngo amahoro abe muri imwe. Bari bamaze kubona ko afite ubushobozi bwinshi, none bumvaga ko hari yakuruye musozi ari yagiye guhita afatira ubwami, akavuga ati noneho ndabufashe, ubu mwebwe muhawe intebe 12 nimwicare muyobore. Za ntebe nabasezeranije ndazibahaye, nimwicare namwe muyobore. Usibye ko Yuda we yaramaze gupfa, nta nubwo za 12 zuzuye. Kumbi Yesu ari agiye kubaha amakuru yuko bagomba kwitwara mu isi, n'uburyo bagiye kugenda mu masega aryana. Nimavuye babwiye arababwira ngo dore mbatumiye muri nk'intama hagati y'amasega aryana, mugira ubwenge nk'inzoka, mwirinda amahugu nk'inuma. Abaha information yose zisi nabo bagiye gucamo, nabo bagiye guhagarara imbere bavuga ubutumwa bwiza, haba kuri abo bayobozi b'amadini. Murabizi ko Yesu asanze hari idini ya Kiyahudi iriho iyobowe n'abafarisayo, ni nabo bagize uruhare mu kurwanya Yesu, nabo bagize uruhare mu kumwicisha. Yarimo kubereka ko bagiye guhura n'amagorwa menshi, ariko ubutumwa bugomba kubanza bukagera ku isi, abantu bemeye bakizera nabo bakinjizwa mu muryango w'abana b'Imana. Nukuvuga ngo rero iki cyumweru kimwe ibyagomba kugikorwamo ni ibingibi. Icya mbere, hari harimo kwima ingoma kwa Mesiya agakiza Abisirayeli ingoma z'igitugu z'abanyamahanga bari babazengereje, cyane nk'ingoma ya Roma, kuko Roma niyo yari yampiri icyo gihe, niyo yari iyoboye isi. Icya kabiri nuko hari harimo kurimbura abanyamahanga. Uko niko Abisirayeli bari babizi, bari bazi ko Yesu agomba guhita arimbura abanyabyaha aribo abanyamahanga. Icya gatatu, ubundi akabaha ubutegetsi nabo bakayobora. Yagiye mabwira ngo kugeza uyu munsi ibi bintu ntabwo birabaho. Ibyo ni bikeya Abisirayeli bari bazi byagombaga gusohora muri iki cyumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7, aricyo marayika Gabriel yasobanuriye Daniyeli ku 27 akigabanyamo ibyiciro bibiri. Kisho cya mbere cy'imyaka 3 n'igice, n'ikiri kicyo cya kabiri cy'imyaka 3 n'igice. Twebwe turashaka kubereka ahubwo ibizasohora muri iki cyumweru kimwe hagomba gusohoramo kugaruka kwa Yesu aje kwima ingoma, hagomba gusohoramo kuzamurwa kw'itorero gukora kwa Antikristo, kintu cya gatatu hakasohoramo umubabaro ukomeye ku Bisiraheli, ibyo bita Grand Tribulation. Hakazamo icya gatanu gupimirwa imirimo kwitorero, icya gatandatu hakazamo ubukwe bw'umwana w'intama. Ibi byose bizaba muri iki cyumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7. Uyu munsi rero ntabwo biraba, niba bitaraba rero bivuge ngo ntabwo iki cyumweru kimwe kiratangira, ahubwo mwumve ikintu Imana yakoze. Imana yatanze agahe ku banyamahanga kugira ngo nabo bakizwe, bizere, binjizwe mu muryango w'abana b'Imana. Numpamvu Yesu ku musaraba, igihe ari ku musaraba ari kurangizanya na bino by'umweru 32 nk'uko Bibiliya yatubwiye ngo ibyo by'umweru uko ari 32 nibishira Mesiya azakurwaho kandi nta kizaba sigaranye. Nukuvuga ngo Yesu ubwo ari ku musaraba i Kaluvari hari Golgota yarari gusozanya n'ibi by'umweru 32. Hanyuma Yesu kuko misiyo ye yifuzaga ko n'abanyamahanga binjizwa mu itorero bakageza mu muryango w'abana b'Imana, Yesu nk'umuntu ureba byose yahise abona itorero rigiye kuva mu bise by'amaraso ye, itorero rigiye gukomoka mu rupfu rwe ndetse no kuzuka kwe. Ngabibonye abona ukuntu intunga zigiye gusokwa umwuka wera, ukuntu zigiye gukwira isi yose, ukuntu ubutumwa bugiye kwamamazwa mu banyamahanga, abona abantu ukuntu bagiye kuguhinduka,
ahitabona nyuma yaho uburyo azagaruka kayishira itorero rye ngo yumvagize inyota yo guhita biba kokanya. Noneho Yesu yatanze igihe we ni Imana cyo kugira ngo abanyamahanga binjizwe mu muryango w'abana b'Imana. Iki gihe rero nshuti zanjye, intumwa zagerageje kusobanuza Yesu iherezo ryacyo cyangwa se umusozo w'iki gihe ngo Yesu agaruke. Yesu agerageza kubereka ko nawe uwo munsi atawuzi. Nagira ngo nkubwire wo nkurikiranye, wahawe igihe akanagahe twahawe nk'abanyamahanga, kuko twebwe nta nubwo twari dukwiriye agakiza. Niko Pawulo yandikiye Efeso ibice bibiri umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 14 yaravuze ngo nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga, abo abakebwe n'intoki ku mubiri bita batakebwe, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo mutandukanijwe n'ubwisiraheli muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite by'ibizaba, ngo ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Asoza avuga ariko none kuko muri Kristo Yesu, haleluya, ngo mwebwe abari kure kera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Aravuga ngo uwo niwe mahoro yacu, kubera ko yahinduye twebwe ababiri kuba umubiri umwe akuyeho ubwanzi ari rwo rusika rwari hagati yacu rutugabanye. Mana ishimwe cyane. Twebwe abanyamahanga nta mana rurema twagiraga, Imana rurema yari yaba Abisirayeli aribo bari barakibwe ku mubiri, nabo twebwe ntitwari twarakebwe, batwitaga ko twebwe nta mana rurema ntayo twagiraga, nta n'ibyiringiro by'ibizaba, kuvuga ngo wenda ngo hazabaho umuzuko, twebwe ntibyaturebaga, kuvuga ngo hari ibindi Imana izadukorera, twebwe ibyo ntabwo byaturebaga, ibyo byari ku Bisirayeli gusa, nta masezerano y'ibyasezeranijwe twari dufite, ibyo byarebaga Abisirayeli. Yesu rero aje mu isi yashatse gutanga agahe kuri twebwe abanyamahanga, kugira ngo natwe abanyamahanga twinjizwe muri uwo muryango, twinjizwe muri ayo masezerano, twinjizwe aho ngaho. Yesu nicyo yabikoreye, yabikoreye icyo ngicyo, akaba ariyo mpamvu nakubwira wo nkurikiranye ngo cunganwa n'akagahe, kuko akagahe Yesu yanze gusobanukiye kazarangirira, icyakora arakaduhaye, arakaguhaye nawe kugira ngo natwe abanyamahanga duhinduke abana b'Imana. Intumwa zagerageje kumaze igihe kazarangira wapi, ahubwo Yesu ikintu yakoze yadushishikarije kuba maso, adushishikariza gusenga iminsi yose. Iyo usomye mu butumwa bwanditswe na Matayo ibice 22 umurongo wa 42 kugeza ku murongo wa 44, Yesu yagerageje kumvisha intumwa, abumvisha ko icyo gihe nawe atakiza, ariko uhereye ku murongo niba 36 yaravuze ngo ariko uwo munsi cyangwa icyo gihe ntawe ubizi, naho baba bamareka cyangwa umwana akiretse data wenyine. Noneho umurongo wa 42 kugeza 44 aravuga ngo nuko mube maso kuko mutazi umunsi umwami wanyu azaziramo. Ariko ibi mubimenye, iyaba nyiri urugo yaramenye icuku umujura azaziramo yabaye maso ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza ari cyo umwana w'umuntu azaziramo. Umva, yagiye dushishikariza kwitegura no kuba maso, ariko iherezo ry'iki gihe Imana yatanze kugira ngo natwe twinjize mu muryango w'abana b'Imana ntabwo tuzi igihe kizarangira. Icyakoze Yesu yagiye atanga ibimenyetso, aravuga ati nimubona intambara mukabona impuha z'intambara, mukabona indwara z'ibyorezo, urukundo rumaze gukonja, ubwicanyi hirya no hino, mukabona hari ibintu by'ibiza biza mu isi, inzara, ibitingito, muzamenye ko akagahe nabahaye mwebwe abanyamahanga kagiye kurangira, hanyuma mwuburi imitwe murebe mu ijuru. Yagiye abashishikariza kuba maso. Umwisomye batomeze ko bwanditswe na Luka ico cya 12 umurongo wa 35, aha ngaha ni inshingano noneho yasigiye abagaragubi abamukorera. Arababwira ngo muhure mukenye kandi abatabazanyu yaka mumere nk'abagaragu bategereza shebuja ahagarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwazaza nakomanga mukingurire vuba. Aravuga ngo wahirwa abagaragu, hahirwa umugaragu cyangwa hahirwa abagaragu sebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza, naza agasanga bari maso bazaba bahirwa. Urumva yagiye dushishikariza kuba maso, yadushishikarije kuba maso
kuko iki gihe ni gihe Imana yatanze itigeze itindaho cyane mu buhanuzi ariko yitanze kugira ngo natwe abanyamahanga tubashe kwizera umwami Yesu twinjizwe mu muryango w'abana b'Imana. Shuti yanjye najya nkubwire ngo wikwangize igihe cyawe wigipfusha ubusa. Ikintu Imana yatanze kugira ngo abanyamahanga natwe dukizwe. Abisene ni wari wafite aya masezerano bonyine. Tekereza kuva Yesu yava mu isi muri 33 ubuhanuzi busa nkaho bwari burangiye bwa bira by'umweru 32 yagomba guhita yimingoma kugira ngo arimbure abanyabyaha ariko atanga igiye ku banyamahanga natwe dukizwe. Yewe anasuka n'umwuka wera kugira ngo umwuka wera afashe intumwa agiye gutuma tubashe kumva ubutumwa bwiza mu buryo bwihuse cyane. Kuva muri 33 kugeza uyu munsi reba imyaka ishize. Hashize imyaka igeze mu 1988. Akunaga Imana ikomeje gutanga kugira ngo irebe ko buri wese yakizwa. Nimamu Petero yaravuze ngo umwami Imana nitize isezerano nkuko benshi babyibwira. Ahubwo itwihanganira idashaka ko ari numwe warimbuka. Hari abantu benshi bakunda gusuzugura ibintu ngo abantu ngo bavuga ngo imeruka izaba ngo imeruka ngo basogokuruza ngo bavutse ngo basanga bivugwa ngo barapfa haza basogokuru baravuka nabwo bapfa bivugwa ngo natwe badata baravuka nabo baratubyara basanga bivugwa barinda bapfa natwe turake ngibyo ngo ni ibinyoma. Reka nkubwire shuti yanjye wowe unkurikiranye niba utarakizwa umwami Imana nitinze isezerano nkuko benshi babyibwira ahubwo itwihanganira idashaka ko hari n'umwe warimbuka. Ariko najya nkubwire ngo Imana yagiye igaragaza ibimenyetso bizaranga ko akagahe kagiye kurangira kandi ibyo bimenyetso birimo kwisukiranya mu isi uko bukeye n'uko bwije. Akagahe kari gusatira iherezo. Umwami twategereje agiye kugaruka. Uwo isi yose irindiriye. Muririmbye aririmbye ngo uzaza ryari mucunguzi ngo wime bwa bwami budashira ngo ibyaremwe byose byishime. Aravuga ngo icyama ukaza udatinze. Shuti yanjye reka nkubwire ngo iki gihe cyawe ucyangiza ubaho umwami Yesu acira umwami Yesu kizwa akanaga kagiye kurangira. Hanyuma nawe wizeye Yesu ajya atanga imenyetso by'ishiravuga ngo nimubona ibi muzabe maso muzubure imitwe yanyu murebe mwijuru ko buri imitwe nukongera gusenga nugufata ibihe byo kwiriza ubusa nugusoma ijambo ry'Imana nukwera imbuto nugukora imirimo myiza y'abakiranutsi uko ariko kubura umutwe tugategereza Yesu Kristo hanyuma akagaruka asanga turi maso. Uko niko kuba maso nshuti yanjye wikerensa akagahe kuko akagahe kagiye kurangira Yesu agiye kugaruka. Hanyuma iki cyumweru kigiye gutangira, iki cyumweru cyuzuza ibyumweru 70 cyo kwimama ingoma kwa Mesiya duri kigiye gutangira. Reka nkwifurize kuba maso nshuti yanjye, reka nkwifurize gukanguka cyane, reka nkwifurize gukizwa iki gihe kigiye kurangira. Reka soreze kuri iri jambo. Iyo usomye igitabo cy'itangiriro igice cya 6 uhera ku murongo wa 14 ukajya ku gice cya 7 uhera ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 4 aho hose urasangamo inkuru uburyo Imana yasanze Nowa iramubwira ngo nabaze inkuge kuko igiye kurimbura isi n'ibirimo imuhamizire z'iyo nkuge imubwira n'ibijya zubakisha. Irangije iramubwira ngo Nowa iherezo igira ifite imibiri byose rije mu maso yanjye kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo. Iramubwira ngo dore nzabarimburana n'isi nuko Nowa wowe wibarize nkuge mu giti cyitwa Gofero uyibohesha ubushishi imbere n'inyuma imuhabizire buryo azayubaka. Hanyuma igice cya 7 amaze kurangiza iyi nkuge Imana yaramubwiye ngo injirana mu nkuge n'umuryango wawe n'amatungo n'inyamaswa ibintu byose bikumvira hanyuma nze nikorera icyo nakubwiye. Icyo gihe Nowa yabwiye inyamaswa ziramwumvira, abantu banga kumwumvira ariko inyamaswa zo ziramwumvira. Ni umunsi niko bikimeze kuva na kera. Umuntu inyamaswa mushije ubwenge kandi umuntu niwe Imana yari yararemye imushyiramo ubwenge bwayo. Iki kirababaje. Imana ni Adamu na Eva yamuremye mu ishusho yayo. Muri iyo shusho yayo hari harimo n'ubwenge yamushyizemo ubumana ariko ashokwa n'inzoka
inzoka iramuganiriza yemera kuyoborwa n'inzoka kandi imana yamuremenga umutware w'inzoka hanyuma rero mu gihe cya Noa imana yabwiye Noa ngo niyinjize nk'umuntu uje umuryango we n'inyamaswa Noa wabwiye inyamaswa ziramwumvira ariko abantu banga kwinjira mu nkuki mwumve yemwe n'uyu munsi niko bikimeze jambo ry'Imana tubwira ko kugeza gakanya uyu munsi inyamaswa zitegerezanyije amatsiko gushurwa kwa bana b'Imana abaroma ishe cya 8 murongo wa 18 haratubwira ngo mbonye yuko imabaro y'ikigida kwire kugeranywa n'ubwiza tuzayishurirwa kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko gushurwa kwa bana b'Imana urumva ko ibyaremwe byose inyamaswa ziwara zifite amatsiko ngo ese abana b'Imana bazinjizwa mu bwiza ryane ngo nato twinjizwemo ariko sabana abantu twebwe tubyitayeho Noa yahamaga inyamaswa zirumva ariko abantu nibumva hanyuma amaze kwinjira mu nkuge n'inyamaswa n'amatungo hamwe n'umuryango we Imana namubwiye ngo ntukinge ni jyewe uzikingira mwumva ikintu cyabayeho umva ikintu cyabayeho inshuti yanjye umva ikintu gikomeye cyabayeho muri kiriya gihe cyano inkuge yamaze iminsi irindwi urugi rwikingura Noa arimo imbere n'umuryango we n'amatungo n'inyamaswa Imana itegereje ko hari undi muntu wagira ubwenge ngo agende yinjire mu nkuki kugeza ubwo iminsi irindwi yashize rwirirwaga rwikinga rukongera rukikingura nigeze gusoma agatabo kamwe kavuga kuri komateri y'iyi nkuge no basobanura ko hari umuntu ngo waje wasaga nk'uwagize ubwenge ariko navanga ni bwenge buke ni nta bwenge ajya ku rugi aruhagarara harwitendekaho ariko ahagarara inyuma yarwo ntihagarara imbere basi niba ari urwitendetseho rugakingwa nawe uri imbere ariko we yagumye inyuma ku buryo rwakingwaga n'ubundi kaguma inyuma none ngo yirirwaga yirira umunyenga w'urwo rugi uko rwikinga rukikingura avuga ati nimbona ko kimvura itangiye kugonda ati ninjiramo nshuti yanjye nagira nkubwire ngo urugi rurimo rurikinga rwikingura ariko noneho rugiye gukingwa burundu igihe kirageze kugira ngo rwibane rukingwe iki gihe aka gahe Imana yatanze ko kwinjizwa mu itorero na gahe Imana yatanze kugira ngo natwe dukizwe ikibabaje hari abantu bari ku rugi birirwa dore bitendeka birira umunyenga wo mu gakiza bashaka kugira ngo baryohereze ibyo mu gakiza bibatunge gusa ariko ntibakizwe mbega bashaka gukomeza kwirira ambiance yo mu gakiza ariko nta gakiza bafite abo nibo mpereyeho baragaragara nk'abakijwe ariko ntibakijijwe ahubwo na ambiance barimo kwirira kwitirirwa izina rya Yesu gusa hanyuma rero ndabwira n'abandi namwe mwibereye mu byisi muri gushakisha ubuzima mutite ku gakiza mwibereye muri siyansi mwibereye muri filozofi mwibereye muri geography abandi bari kwiga ibinyabuzima abandi bari kwiga byinshi abandi bari gushakisha ubuzima ni byiza kubyiga ariko mwite kuri iki ubugingo buhoraho agakiza reka mbabwire niba utarizera Yesu umwami n'umukiza aka gahe Imana yatanze urugi rw'agakiza rukwikinga rwikingura Imana niwe yaririndire kugira ngo nawuze wizere utazarimbuka urugi rugiye gukingwa uziro truva utaka udafite utakira uziro truva urugi rwakinzwe uri gusaba imbabazi ariko ntawuziguha iki nicyo gihe cyawe cyo kugira ngo winjire kuko urugi rurimo rurikinga rwikingura igihe kirageze kugira ngo urugi rwikinge kandi mu kwikinga ntuzongera gukingurwa ntabwo uruzakingurwa umva imiburo y'Uwiteka niwe warimo arabwira ngo va mu byo urimo akira Yesu izere Yesu igihe cyaje kugera rwa rugi rurikinga imvura irakuba ibitangiye kumanuka wa muntu abona ari inyuma ashaka kurukingura biranga abandi baturuka hirya no hino baza birukanyira ku nkuge barakomanga babwira Noa ngo dukingurire Noa ati si jye wakinze
ntabwo ari nje wakinze yaba ari nje wakinze nari kubakingura kuko ndu umuntu nkamwe ariko imana niyo yarukinze reka mbabwire ngo imana igiye gukingura ugirwa gakiza nta wundi muntu uzonja kuvuga ubutumwa ngabantu ngo na uzonja guhabwa uburenganzira bwo kuvuga ubutumwa igiye kirageze cyo kugira ngo ubutumwa buhagarikwe ababwumvishe binjizwe mu mudendezo mwiza w'abana b'Imana bahabwa ubugingo buhoraho iki nicyo gihe niyo mpamvu nakuburira wo nkurikiranye ngo akira Yesu va mu byurimo hunga udapfa tubonye ko iki cyumweru kimwe kizasohoreramo ibintu bigeze muri bitandatu harimo kugaruka kwa Yesu harimo gukora kwa Antikristo kumugaragaro harimo umubabaro ukomeye ku Isiraheli bari gutotezwa na Antikristo ndetse n'ingabo ziri mu isi harimo gupimirwa imirimo kwitorero harimo ubukwe bw'umwana w'intama ibi rero nibyo tujye gutangira gusobanura bizabaho muri kira cyumweru kimwe utukizatangira ryari no kuvuga ngo itorero kwiza kakanya riri hagati y'ibyumweru 39 ndetse n'icyumweru cyuzuza 70 itorero ririmo aho hagati ni mu navuga ngo ni mu twugarizo aho ngaho niho riri kwezwa ni igihe Imana yatanze ariko tutazi igihe kizarangirira kuko kurangira kwacyo niko gutangira gusohora kubuhanuzi bwa kirya cyumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7 kirya cyumweru kimwe rero marayika Gabrieli agisobanurira Danieli yakigabanijemo ibyiciro bibiri ari nabyo tugiye kwinjiramo tugaruka tubereka buri kiciro cyose ibizagikorwamo murakoze cyane reka dusenga n'Imana gusa icyo nabifuriza wowe waba utwumvisha ukaba utarakizwa ukaba ufunguye iyi cano yacu ukabumvisha ubutumwa bwiza va mu byurimo akira Yesu hinduka rwose kuko ntawuze umunsi cyangwa igihe haba ari mu buzima busanzwe ndetse no kugaruka kwa Yesu izere nawe wemereye iyi myemerere yacu yemerere ubu niko nakigutwaye iyi myemerere wayemeye ubundi gutwaye iki ibintu bitagukubitisha ibintu bitagufungisha ibintu bitakujyana imbere y'amategeko ibintu bidatuma ujya kurwana abantu ngo bagutere ibikomere iyi myemerere twemeye wowe wayemeye ko no mu ruhande rw'umubiri garuka kugirira umumaro n'ubundi sinzi ikibazo abantu bafite ariko ntawa barenganya ni Satani ushaka kugira ngo abone uko azabarimbura ariko ushatse wakwemera hunga icyaha va mu byaha dore igihe kirarangiye Imana yatanze reka mbwire abizera bamaze kwizera nimube maso nk'uko Yesu yabivuze akagaye k'imbabazi twahawe mwigakeresa mwigapfusha ubusa nimugakoreshe neza dutegereze umwami wacu ugiye kuza dore ibimenyetso byose bigaragaza ko karangiye biri kwisukiranya mu isi abanyabwenge bo barabizi baranabibona abanyabwenge tuvuga si abanyabwenge b'ubwenge bw'isi ni abanyabwenge bashuri ubwirwa ijambo ry'Imana imigani iyo 28:28 aravuga ngo dore kuba Uwiteka ni bwo bwenge kandi kuva mu byaha ni kukujijoka mu migani waravuga ngo kuba Uwiteka ni shingiro ryo kumenya uwera n'ubuhanga umuntu wamaze kwizera abahindutse umunyabwenge abasha kugenzura ibihe n'iminsi kuba uruvuga ngo warize ukaba ufite lisansi yawe ukaba ufite doktora uyifite koko ariko ukaba utabasha kujera ibihe n'iminsi navuga ngo subira ku ishuri wongere wige umunyabwenge n'ubasha kujera ibihe cyangwa iminsi kujera ibihe n'iminsi uwo niwe munyabwenge naho niba ibihe reka dusenga basubikira aho ngaho tuzakomeza ariko hunga shuti yanjye izere turagushimiye Yesu turagushimira
kuko waduhaye agakiza. Turagushimira iki giye waduhaye kugira ngo natwe twinjizwe mu muryango w'abana b'Imana. Reka dusengere umuntu wese ukurikiranye ubutumwa bwiza. Uyu warudukurikiranye kugira ngo mwami uhereka kanya niba atarakizwa akizwe nawe yinjizwe muri uyu muryango akagaye waduhaye. Mana twe gwapfusha ubusa kuko naga waduhaye tutazige kazarangira. Icyakoze watanze bimenyetso byinshi uravuga ngo nitubibona tuzamenye ko kagiye kurangira. Nimba dusengeye uyu warudukurikiranye kugira ngo uhereka kanya ubutumwa bwiza yumvishe bumuhindure, ubutumwa bwiza muhindure. N'uyu warudukurikiranye ukijijwe ariko akaba aramaze gusubira inyuma acogoye, uhereka kanya musukeho imbaraga zawe, yongera kwegere, yongera senge, yongera kiranuka, yongera yirinde, hanyuma twese dutegereze umwami wacu ugiye kugaruka. Ngaho rero komeza kubana buri wese tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha cyane. Nawe ubutaha dutangira ku cyigisho cy'icyumweru kimwe aricyo kirimo kugaruka kwa Yesu. Ubwo tuzaba twinjiye ku ngingo ya mbere irebana no kugaruka kwa Yesu ariko kuzamurwa kwitorero. Amahoro y'Imana abane na mwese. Amen.